Yesu ashimwe bene data ufite umusaraba dusange n'amagambo y'Imana dusanga mu rwamirwa mu rwandiko rwandikiwe Abaroma ibice 12 umurongo wa mbere. Ijambo rikomeye turi burebe ni rivuga kumenya ibyo Imana ishaka. Haranditse ngo nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana ariho kwikorera kwanyu gukwiriye, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka aribyo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Buriya mu bintu bikomeye mu buzima ni ukumenya ibyo shobuja ashaka. Ku munyeshuri ikintu gikomeye ni ukumenya icyo mwarimu ashaka mu kibazo yamubajije. Ni ikintu gikomeye kumenya ibyo ugukuriye ukuyobora ashaka. Iyo rero utamenye icyo ugukuriye ashaka ukora ibyo wishakiye, ubuzima turimo bumeze nk'ikizami. Abantu rero bamenye Imana nabo bakeneye kumenya ibyo Imana ishaka kugira ngo batanyuranye nayo. Kandi abantu benshi bagiye babo mu buzima bunyuranye n'uko Imana ishaka. Ahari umuntu yakwibaza ikibazo, ese koko umuntu abona ubushake bw'Imana ate? Ubushake bw'Imana kubumenya birashoboka. Niyo mpamvu tubonye ko ijambo ry'Imana ritubwira ko bishoboka. Hadusomye hatubwiye ngo kubw'imbabazi z'Imana Pawulo ngo aratwinginga kugira ngo dutange imibiri yacu ibi bitambo bizima bishimwa n'Imana kandi byera ari ukwikorera kwacu gukwiriye. Ariko aravuga ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe ngo ahubwo muhinduke rwose kugira ngo umenye iby'Imana ishima kandi ishaka. Ni ukuvuga ko iyo dusa n'ab'iki gihe cyangwa se ab'icyo gihe cye urwandiko rumaze imyaka myinshi rwanditswe, urwandiko ntirumaze gufata imyaka irenga 1980, ariko abantu babi bahozeho igihe cyose kigira abantu babi kigira abantu batarabo kwifuzwa n'Imana abantu Imana idashaka, kandi igihe cyose kigira inama gikwiye kugirwa. Kigihe turimo rero ni igihe gifite abantu badashobora kumenya icyo Imana ishaka. Ari mpamvu uyu mwanditsi Pawulo ababwire ngo mwirinde kwishushanya n'abantu gusa n'abantu batazi Imana. Hari aho yababwiye mu rwambere rw'Abakorinto n'urwa kabiri ngo ntimwifatanye n'abatizera mudahuye, ngo umucyo n'umwijima ntabwo byafatana. Kimwe rero mu cyatumye umenye icyo Imana ishaka ni uko utishushanya n'ab'iki gihe, aho gahinduka rwose. Njye ndemera ko wahindutse pe, ariko hari ikisigaye. Imana igufashe kugirira neza. Urwego ugeraho uhinduka nago rwego ugeraho umenya ubushake bw'Imana. Urwego ugeraho wizera niwo rwego ugeraho ukiranuka. Kuko wanikiye Abaheburayo yarababwiye 6:16 irababwiye ngo umuntu utizera ntashobora gukiranukira Imana. Buriya rero kugira ngo uhinduke rwose nuko wizera rwose. Iyo umuntu w'Imana kwezera kumuraniye yibumbira ibigirwamana asenga
ikaraho ngo usabe ifite y'umusaraba uhinduke rwose ugire ku rwego umenye iki Imana ishaka. Reka amahoro y'Imana abane nawe, unuge Imana kugote. Urakoze cyane, Imana ikumugisha. Altyazı M.K.